Yesu nashimwe, ndagushimiye wowe udukurikirana ubarizwa mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu, kandi Yesu naguha umugisha kwemeye ko tugiye gufatanya uru rugendo rwo kugira ngo twige ijambo ry'Imana kandi turusheho gusobanukirwa cyane ibyo Uwiteka dushakaho. Rero mbahaye ikaze, reka tubanze dusenge mu izina rya Yesu. Mana, mu izina rya Yesu ndagushimiye, ngushimiye ko uri Imana ikomeye, uri Imana y'urukundo, uri Imana y'imbabazi, uri Imana itugira neza ku manywa na nijoro. Twarakubonye mu bihe byatambutse, waratwiyeretse mu bibazo byacu, mu burwayi bwacu, Uwiteka abanye natwe, waratwiretse uhagararana natwe, ni ukuri wohereje ingabo ziraturinda Uwiteka. Aho twabonaga ko bigoye, aho twabonaga ko bikomeye, tubona tutari buze kwiyambutsa, waradushyigikiye, ni ukuri ntuhabwe icyubahiro. Nsengeye mwene data udukurikirana aherereye mu bice bitandukanye by'igihugu cyangwa se no hanze yacyo, reka umuhe umugisha kandi numukomeze ko afashe umwanzuro mwiza, kandi twizeye tudashidikanya ko uzakomeza kubana natwe. Reka rero uduhe kunogerwa n'ibyawe, duhe kunogerwa n'ijambo ryawe, kandi ryongere kutubera ihumure, ritubere inkomezi muri uru rugendo. Erega turabizi ko nta kintu twakwishoboza turi twenyine, ahubwo iyo turi kumwe nawe, iyo tugufite nibwo dukomera, nibwo tugira kwizera gushikamye, kandi nibwo tubasha gutsinda bya bindi byose. Ubwo rero turakunyize Kristo kugira ngo umanukire kubana natwe, nutugirire neza, tuguhaye ikaze kugira ngo weze imitima yacu, hanyuma yose ifungukire kumva ibyawe. Kubwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Yesu akomeze kuguha umugisha wowe udukurikiye. Hanyuma njyewe nitwa Impano, tugiye kubana muri uyu mwanya wo gusoma cyangwa se kwigana ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kongera kureba intambwe eshanu cyangwa se inkingi eshanu umukristo akwiye kubakiraho agakomera. Mu rugendo rw'agakiza tugenda duhura n'ibisitaza byinshi, ibiduca intege, rimwe na rimwe bikatugora tukabura uko tubyitwaramo, ndetse tukaba abanyantege nke cyane ko na data wa twese abizi, yigeze yandika aravuga ngo kuko uri umunyantege nke ariko ukitondera ijambo ryanjye. Natwe rero nubwo twaba abanyantege nke ariko tujye twitondera ibyanditswe byera. Rero uyu munsi tugiye kurebera hamwe inkingi eshanu cyangwa se intambwe eshanu umukristo w'ukuri, umukristo akwiye kubakiraho agakomera. Nize neza ko turaza gufatanya kandi uze kuba uhari, umwuka akomeze kuza kumenya byinshi byisumbuye ku byo turaza kureba. Ni intambwe eshanu umukristo akwiye kubakiraho. Ese muri iyi minsi uri gusenga gute? Ubanye gute n'Imana yawe? Ese usoma ijambo ry'Imana bingana gute? Ndagira ngo tuze kongera twisuzume kandi dusenge Imana kugira ngo iduhe imbaraga. Rero ubundi bisaba ko uba ufungukiye Yesu mu mutima wawe, ukumva ko unezerewe Imana. Urugendo ni urugendo rutoroshye. Yesu yaravuze ngo ushaka kunkorera, ushaka kunkurikira, niyiyange yikorera umusaraba. Tuzahura na byinshi biduca intege, tuzahura na byinshi bidusubiza inyuma, ndetse twumve twanava mu gakiza. Ariko hari inkingi eshanu ukwiye kubakira nk'umukristo w'ukuri kandi ugakomera, arizo tugiye kurebera hamwe uyu munsi. Yesu nashimwe cyane. Rero inkingi ya mbere tugiye kurebaho ni ugusenga. Inkingi ya mbere ni ugusenga. Ese usenga gute? Ese ubikora mu buhe buryo? Bigeze babaza abigishwa be, babaje Yesu ngo data twigishe gusenga, twajya dusenga dute? Arababwira ngo nimujya musenga mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Iryo sengesho murarizi. Ariko se koko usenga gute? Ni ubuhe buryo usenganamo n'Imana yawe? Ndetse tujya dusenga iryo sengesho hamwe tugatsindwa, twavuga ngo utubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira ababitugirira. Mu by'ukuri ugasanga ntabwo tubasha gushyira mu bikorwa ibyo turi kwatuza akanwa kacu. Reka turaza kugenda twifashisha amagambo atandukanye yo muri Bibiliya. Reka dusome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice cya 21 umurongo wa 36. Haratubwira ngo nuko rero mube maso, nuko rero mujye muba maso, musenge iminsi yose, kugira ngo mubone kurokoka ibyo byose byenda kubabaho no guhagarara imbere y'Umwana w'umuntu. Yego, reka tugarukire aho ngaho. Gusenga ni inkingi ya mbere umukristo akwiye kubakiraho kandi agakomera. Nta mukristo utasenze, ndetse byose tubiheshwa no gusenga. Rero ukwiye kwisuzuma ukareba, ese ni gute mbanye n'Imana yanjye? Ni gute mbasha gufata umwanya nkasenga? Ngo nuko mujye muba maso iminsi yose kandi musenge. Hano ni Yesu yarimo abwira abigishwa be, aravuga ngo nuko rero
mujye muba maso, musenge iminsi yose. Ntabwo ari ugusenga mu gitondo ngo uzongere ku wundi wa kangahe, dukwiye guhora dusenga. Musenge iminsi yose kugira ngo mubone kurokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu. Ndagira ngo nkumenyeshe ko umukristo nyakuri akwiye gufata umwanya agasenga. Ntabwo akwiye gusenga kuko habaye amateraniro, ntabwo akwiye gusenga kuko yumva ko hari indi mpamvu, ahubwo akwiye kubaho ubuzima bwo gusenga, ubuzima bwo kwegerana n'Imana. Ese wowe ubikora gute? Ese ujya ufata umwanya ukicarana n'Imana yawe ukayiganirira? Imana ni Imana yumva, ni Imana ubwira detaye, ni Imana ubwira mu mutima ikakumva ndetse ikanaguha utarasaba. Ariko inkingi ya mbere nk'umukristo ukwiye kubakiraho kandi ugakomera ni ugusenga. Yesu nashimwe cyane. Reka babwire ngo bene data, nimusenge ndetse Yesu yigeze yongera abwira abigishwa ngo ni ukube maso kandi musenge kugira ngo mutajya mu moshya. Nta kundi tuzarenga bya bindi, nta kundi tuzagira imbaraga ziturekesha gukora bya bindi kamere yifuza usibye gusenga, kuko yavuze ngo ni uko musenge kugira ngo mutajya mu moshya. Nigeze nigisha abantu ndavuga ngo burya iyo utari mu mubiri uba uri mu mwuka, ntabwo wahabera hose icyarimwe. Rero kugira ngo tureke kuba muri yasi twamagana cyangwa se yasi tudakunda, yasi atadushakamo, bisaba ko dusenga, nkwinjize kugira ngo wowe udukurikiye kano kanya wumve ko ukwiye gusenga koko nk'umukristo. Tujya tugira intege nke tukumva gusenga ari nta ntege, ariko ntabwo dukwiye kuba imbaraga zo gusenga. Reka kandi twongere dusome mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cyaho cya 6 umurongo wa 18 kugira ngo twumve uburyo ki tugomba gusengamo. Ku murongo wa 18 haratubwira ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso, musabire abera bose. Yesu nashimwe. Reka nsubire mu murongo ndawukunda cyane, ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso, musabire abera bose. Yesu nashimwe. Ngo ni uko musengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga. Nta buryo bwashyizweho bwo gusenga. Ushaka waza usenga uryamye, waza usenga wicaye, waza usenga uhagaze, uri mu modoka ugiye, nta hantu na hamwe Imana itakumva. Nta buryo na bumwe bwo gusenga Imana itakira. Icyo ishaka ni kimwe, musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga. Yesu nashimwe. Pawulo yanditse neza aravuga ngo kubw'uwo ngo uwo twakurikiye ari hejuru, ngo bityo nakuye amaso ku by'isi nabyerekeje kuyo hejuru. Dukwiye gusenga ngo ndetse ngo kuko uwo nguwo ari umwuka, ngo n'abamusenga bamusengera mu kuri no mu mwuka. Dukwiye kugira gusenga bene data, ukwiye kugira gusenga kuko niko kuzakurengesha bya bindi byose. Ubwo najya ngo ubwire ngo niba utari usanzwe ubikora wajya gucika intege ukumva ko nta ntege ufite zo gusenga, kwizera kukaba guke cyane. Ariko reka mubwire mwene data, nusengesha umwuka uteka mu buryo bwose bwo gusenga, uko wasenga kose Imana irakumva. Ni Imana yumva ururimi rw'imitima yacu, ni Imana yumva tutatunguye ngo tuvuge. Jya ugira gusenga, ugire gusabana n'Imana. Icyo gihe bya bindi byose ukeneye bizava mu gusenga. Yesu nashimwe. Reka turebe ese inkingi ya kabiri ni iyihe umukristo akwiye kubakiraho kandi agakomera. Inkingi ya kabiri tubonye ko iya mbere no gusenga. Twasomye Luka 21:36, turongera dusoma Abefeso 6:18. Ariko reka turebe inkingi ya kabiri. Iyo dusenga, iyo umaze gusenga, hari ikindi uba usigaje gukora kugira ngo noneho ube uhagaze wenyine udatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Inkingi ya kabiri ni ugusoma ijambo ry'Imana. Gusoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni inkota ityaye. Ni inkota ityaye, ngo ni inkota ityaye isogota, ngo tubashe gutsindisha wa mwanzi. Reka dusome mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice cyaho ni cya 3 umurongo wa 15, hanyuma turasoza na 17. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ngo kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Kristo Yesu. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigirira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse afite ibimukwiriye byose, ngo akore imirimo myiza yose. Gusoma ijambo ry'Imana nabyo ni ubuzima, ni inkingi ya kabiri. Reka nongere nsome iyi mirongo kugira ngo tubyumve neza.
urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, igice ni icya 3 turahera ku murongo wa 15. Aravuga ngo kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Kristo Yesu. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Niyo twaza gusoma uyu murongo wonyine, buriya ngo ijambo ry'Imana ni inkota ityaye. Mu Efeso niho bavuga neza ngo mwambare intwaro zose z'umwuka ngo kugira ngo muhagarare mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Aho ngo mwambare agakiza nk'ingofero, mwambare gukiranuka nk'icyuma gikingira agatuza, ngo hanyuma rero ngo mukenyere ukuri, mugire ingabo yo kwizera, ariko kandi ngo mugire inkota ityaye ari ryo jambo ry'Imana. Gusoma ijambo ry'Imana ni inkingi ya kabiri umukristo yubakiraho kandi agakomera. Nugira gusenga uzajya no gusoma ijambo ry'Imana, ngo mu byanditswe ngo tuzeze ko uhereye mu buto bwawe wasomaga ibyanditswe byera ndetse ngo byose byahumetswe n'Imana. Ese ni ukubera iki dukwiye gusoma ijambo ry'Imana? Harabitubwira neza dusomye ku murongo wa 17 ngo kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Mu Bagalatiya igice cya 2:20 havuga ngo nabambanywe na Kristo, none ubu ndiho ndi mu isi sinjye uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri njye. Ngo ibyo nkora nyambaye umubiri ndi mu isi, ngo ntabwo aribyo ubikora niwe ubikora. Bivuze iki rero? Ntabwo tuzabashishwa gukora ya mirimo myiza, niko Abefeso batubwira, Abefeso ibice 2:10 ngo kuko turi abo yaremye turemeye imirimo myiza ngo tuyigenderemo muri Kristo Yesu iyo yiteguriye kera. Iyo mirimo myiza yose ntabwo tuzayikora tudasoma ijambo, kuko ngo tugomba gusoma bya byanditswe byera ngo kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse. Kugira ngo ubushyitsi ukomeye ni uko usoma ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana, ngo kandi ngo nibyo bitumenyesha iby'ibyaha byacu bikaduhanira gukiranuka. Kuko iyo dusomye ijambo dusangamo impuguro, dusangamo amagambo ahumuriza, ibiduhana iby'ibyaha byacu no kutwemeza guca bugufi no kutaryarya tukabyihana. Rero ngavuga ngo cyangwa se nkongera kukubwira ngo ugire gusoma ijambo ry'Imana kuko niryo rizakubashisha gukora ya mirimo myiza waremewe kugenderamo muri Kristo Yesu. Yesu nashimwe cyane. Kugira ngo ubashe kugendera muri ya mirimo yose ni uko usoma ijambo ry'Imana. Haleluya. Tugire gusenga nk'inkingi ya mbere, hanyuma inkingi ya kabiri no gusoma ijambo ry'Imana, kuko gusoma ibyanditswe byera nibyo biduhesha kumenya neza iby'ibyaha byacu bikabitwemeza bikaduhanira gukiranuka. Ndetse ngo nta yindi mpamvu yo kubisoma ngo ni ukugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse rwose, abe ashyitse akomeye, ngo hanyuma abashishwe ngo gukora imirimo myiza ye yose. Kugira ngo tubashe gukora ya mirimo myiza twateguriwe kugendera muri Kristo Yesu ni uko dusoma ijambo ry'Imana, kuko mu ijambo ry'Imana harimo amasezerano menshi Imana yaduhaye. Ni naho haduha bya bindi byose, naho hatwereka inzira yose, hakatwereka icyo tugomba gukora ndetse n'umugambi Imana dufite hano ku isi, kuko Imana iganira natwe mu buryo butandukanye. Hanyuma inkingi ya gatatu umukristo akwiye kubakiraho kandi agakomera, akwiye kubakiraho kugira ngo akomere, akwiye kugenderaho, ni ugukora umurimo w'Imana. Gukora umurimo w'Imana, dushaka kuvuga ngo gukora umurimo w'Imana ukahita wumva imirimo y'Imana dukora ni uguhe, ukumva ni ukubaka insengero kugira gute, ariko reka tuze gusobanukirwa neza gukora umurimo w'Imana. Reka dusome mu Baroma igice cya 12 umurongo wa 1 wonyine. Aravuga ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Gukora umurimo w'Imana ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Yesu nashimwe. Bivuze ngo gukorera Imana kwacu gukwiriye ni uko twe dutanga imibiri yacu ngo nk'ibitambo byera kandi bishimwa n'Imana, niko kuyikorera kwacu gukwiriye. Gukora umurimo w'Imana dukwiye gukora imirimo, hari imirimo Uwiteka yaduhamagariye. Nidutanga imibiri yacu nk'ibitambo, hari ibyo tuzigomwa, hari ibyo tuzakora bitewe n'uko twamaraniye gukurikira Yesu.
dukore imirimo y'Imana. Hari imirimo Imana ishaka ko dukora, ndetse yavuze ngo kwizera ngo gutsindishirizwa n'imirimo. Ese iyo mirimo ni iyihe? Dukwiye gutanga imibiri yacu tukayitangira umurimo w'Imana. Hari imirimo myinshi mu itorero dukwiye gukora, ariko rimwe na rimwe tukinangira umutima ndetse tukumva ko ari nta mpamvu, ariko ntabwo bikwiriye. Ni uko bene data ndabinginga kugira ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwayo gukwiriye. Ese wo murimo w'Imana ukora gute? Ntabwo ujya ugera kwinangira. Ni byiza ko dukora imirimo, kubera ko nicyo tuzibukirwaho, ikindi kandi nicyo tuzagaragaza. Mu byashuwe hajya havugwa neza ngo ni uku kuri wa munsi ibitabo birabumburwa, ngo n'ikindi gitabo kirabumburwa. Icyo gitabo bavuze ni igitabo cy'ubugingo, ibyo bindi byabumbuwe ni ibitabo by'imirimo. Cyaba ari ikibazo baguhamagaye ugasanga ko kuri mu gitabo cy'ubugingo, ariko mu mirimo nta murimo n'umwe bigaragara ko wakoze. Imirimo niyo tuzazamukiraho, niyo tuzahemberwa, kuko buri muntu wese azagorerwa ibikwiriye ibyo yakoze. Niko batubwira mu byashuwe ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakozwe. Ibyashuwe 22:12 ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ese uzagororerwa iki? Ntabwo uzaba nk'awa mugaragu basigiye italanto akagenda akayibika. Hari impano Imana yagiye itanga, yatanze impano zitandukanye. Ese yawe uri kuyikoresha gute? Wubaka umurimo w'Imana, uri kuyikoresha gute ugarura abantu kuri Kristo? Ese uri gukora gute? Hari igihe uzabazwa, ijambo rivuga ngo buri wese azabazwa ibyo yahawe. Wahawe byinshi azabazwa byinshi. None wowe icyo wahawe uri kugikoresha gute? Ntabwo ujya wibeshya kuri mu itorero uri mu murongo muzima, ariko nyamara utabirimo neza. Kuyikorera kwacu ni ugutanga imibiri yacu tukayikoresha, tugakoresha impano twahawe kugira ngo twuzuze inshingano, misiyo yacu dufite, kuko turi abo yaremye, ituremera imirimo myiza ngo tuyigenderemo muri Kristo Yesu, kandi ngo nigire ikirema yarangiza ikagikomeza. Ntuzisuzugure ngo rero nubwo byagenda gute njyewe ndabona, ukagira ama excuse menshi. Yigeze bwira Gideyoni ngo witinya, genda uko imbaraga zawe zingana. Witinya, nigire ikirema yarangiza ikagikomeza. Uko iba yarabitekereje niko bizasohora, uko ibigambira niko bigomba kuba. Wowe genda uko imbaraga zawe zingana, ukorere Imana. Genda usenge mu buryo bwose bw'umwuka, usome ijambo ry'Imana, hanyuma ukore umurimo w'Imana, ukoresha impano ufite. Hari impano ufite mu itorero, igihe uzabona ibintu bipfa ufite uko wabikemura, ariko usanga ukomeje kwinangira umutima. Ariko si byo, ahubwo reka tugire gukoresha impano twahawe n'Uwiteka. Yesu nashimwe cyane. Kandi reka dusome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cya 12 umurongo wa 26. Haratubwira ngo umuntu nankorera ankurikire, kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ari hazaba. Umuntu nankorera Data azamuha icyubahiro. Turi mu isi dukunda icyubahiro dukunda gushimwa, ariko ndakubwiza ukuri ngo numukorera, Yesu niko yabivuze, numukorera umukurikire, kandi ngo numukorera ngo Data azaguha icyubahiro. Imana Data wa twese, hari ibintu dushaka twirirwa twiruka inyuma, nyamara turabifite, twarabigabiwe, ngo byose turabyemerewe, ndetse ngo irabizi ko tubikeneye, ariko bantu ushake gukiranuka kwayo. Rero ngo umuntu nashaka kumukorera uyu mwami amukurikire. Gukurikira Yesu ni urugendo rwiza cyane, ariko rusaba kwigomwa byinshi, kuko bisaba gutanga umubiri nk'igitambo. Kuko yavuze ngo ushaka kumurikirana yiyange yikorera umusaraba, kuko inzira ntabwo yoroshye. Ariko bambe ngo numukurikira ukamukorera, Data azaguha icyubahiro. Yesu nashimwe. Ni ukuri guhera uyu munsi ufate umwanzuro, ugire ibyo wongera guhindura, ugire inkingi wongera gushingiraho, nuzigenderaho mu gakiza. Ni ukuri Uwiteka azabana nawe kandi uzakomera muri uru rugendo. Mwene Data ngira nkubwire ngo ongera wisuzume, urebe se umurimo ukora gute. Ntabwo naba ndimo nkurikira umwami arenga mpinguka. Ngo Petero yigeze akurikira Yesu arenga ahinguka,
ubwo bafataga Yesu yajya agenda, we akajya agenda ameze nk'uri guhengereza, Yesu arenga Petero ahinguka. Rero ntabwo ari byiza gukurikira Yesu arenga uhinguka, ahubwo niba ufashe umwanzuro wo kumukorera, mukurikire, mugendane, hanyuma data azaguha icyubahiro. Bya bindi byose ukeneye, ibyo byose biri mu gakiza kiwe, biva mu kumukorera no kumukurikira. Inkingi ya kane, ndagira ngo tuze kumva neza iyi nkingi ya kane, po ya kane ndayikunda cyane, kubana n'ubwoko bw'Imana bwakijijwe by'ukuri. Yesu nashimwe cyane, kubana n'ubwoko bw'Imana bwakijijwe by'ukuri. Iyi ngiyi ni po itsinda abantu benshi, irabatsinda muri uru rugendo rwose. Ariko inkingi ya kane umukristo akwiye kubakiraho agakomera, dukwiye kugira shuwa mu guhitamo inshuti zacu, ndetse tugasenga kugira ngo Imana iduhe amahitamo meza. Kubana n'ubwoko bw'Imana bwakijijwe by'ukuri. Ibyashobora bivuga neza ko hari abantu kuko batakijijwe by'ukuri, kuko hari abita abayuda ngo nyamara atari bo, ahubwo ari abanyabinyoma. Mu madini mu maturo barahari, mukagenda uzi ko muri umurongo umwe, nyamara ari umunyabinyoma. Rero kubana n'abakristo n'ubwoko bw'Imana bukijijwe, bwakijijwe n'ukuri, ese baba bumeze buti? Abo bantu bazarangwa n'icyo, uzabamenya gute? Reka dusome mu byakozwe n'intumwa. Ibyakozwe n'intumwa igice cyaho ni icya kabiri, hanyuma turaza gusoma ku murongo wa 43 dusoze na 47, kugira ngo urebe ese ubwoko bw'Imana bwakijijwe bw'ukuri burangwa n'iki. Uko abakristo ba mbere basangiraga ibyabo. Ku murongo wa 43, abantu bose bagira ubwoba, nuko intumwa zikora ibitangaza n'ibimenyetso byinshi. Abizeye bose babaga hamwe bagasangira ibyabo byose. Abizeye bose b'abakristo, bwa bwoko bwakijijwe n'ukuri, ngo babaga hamwe bagasangira ibyabo byose. Ubutunzi bwabo n'ibintu byabo barabiguraga bakabigabanya bose nk'uko umuntu akennye. Yesu nashimwe. Kandi iminsi yose bakomezaga kujya mu rusengero n'umutima uhuye n'iwabo, bakamanyagura umutsima, bakarya bishimye, bafite imitima itishama, bahimbaza Imana, bashimwa n'abantu bose. Kandi uko bukeye umwami Imana ikabongera abakizwa. Haleluya. Ubwoko bw'Imana, kubana n'ubwoko bw'Imana bwakijijwe n'ukuri, ni inkingi ya kane umukristo bakiraho kandi agakomera. Uzige gutoranya inshuti mubana, mubo mukorana umurimo. Tubonye ikibaranga ngo basangiraga ibyabo byose. Hari imirongo nagiye nkunda cyane, ngo abizeye bose babaga hamwe bagasangira ibyabo byose, bagira urukundo. Izo ni zimwe mu mbuto Yesu Kristo yadusigiye. Ikindi kandi nakunzemo, ngo kandi iminsi yose bakomezaga kujya mu rusengero n'umutima uhuye, kujya mu rusengero bakajya gusenga. Hanyuma nkakunda umurongo usoza wa 47, ngo bahimbaza Imana, bashimwa n'abantu bose, kandi uko bukeye umwami Imana ikabongera abakizwa. Kubana n'ubwoko bw'Imana bwakijijwe by'ukuri ni inkingi ya kane umukristo yubakiraho kandi agakomera. Nta kindi kibiranga, ni ukugira urukundo, kugira umutima uhuje, mugasengerana, mugasabirana, kuko icyo gihe ni Imana ikora mu bumwe bw'abantu bayo, igenda yongera umubare w'abakizwa, kandi ikagenda ikomeza kubaha imigisha. Dukwiye kubaho ariko tukabana n'ubwoko bw'Imana bwakijijwe n'ukuri. Hari igihe tujya tugira ibigare, ukagira ikigare, ukagenda ukajya mu kigare kikaguhindura, kikakugira nabi, ukibeshya kuri mu itorero, ukavuga ati ariko nubwo ndi mu rusengero, kuba nakwicarana bari hariya ntabwo birenze cyane, ni ibintu byoroshye bigize gute. Ariko ako wita koroshye karakura kakaba kabi. Ukwiye kubana n'ubwoko bw'Imana bwakijijwe by'ukuri, Imana ikakurinda abiyita abayuda atari bo, ahubwo ari abanyabinyoma, kuko ibyo bizagufasha mu kwiga rya jambo, muri kwa gusenga, ndetse no gukora imirimo myiza twabonye gukorera Imana, nk'uko tubonye ko bagiraga urukundo, bagasangira, bagasenga. Byose ni ibiranga bwa bwoko bw'Imana bwakijijwe by'ukuri. Nta bandi bagufasha muri urwo rugendo ufite, muri urugendo turimo, usibye ubwoko bw'Imana bwakijijwe by'ukuri, kuko nibo musabirana. Ngo dusengere abera bose, nibo musabirana, nibo mufatana amaboko. Umukristo akwiye kugira kubana n'ubwoko bw'Imana bwakijijwe by'ukuri, kugira ngo akomere muri aka gakiza,
kuko barahugurana, barasengerana. Yesu nashimwe kandi atugirire neza. Hanyuma inkingi ya nyuma ndetse ari nayo ikomeye cyane, kuyoborwa n'umwuka w'Imana. Kuyoborwa n'umwuka w'Imana. Ngo abayobowe n'umwuka w'Imana ngo nibo bana b'Imana, niko ijambo rivuga. Umukristo akwiye kuyoborwa n'umwuka w'Imana. Akazi ukora, waba uri umucuruzi, waba uri ukora muri kampani runaka, waba uri umwarimu, waba ufite akazi ka leta kameze gate, ukwiye kuyoborwa n'umwuka w'Imana. Dufite ingero z'abantu muri Bibiliya bagiye bayoborwa n'umwuka w'Imana kandi bagakomera mu gakiza, bafite byinshi birenze, hari abafite bike. Lazaro yarasenze, Moridekayi yarasenga, bayoborwa n'umwuka w'Imana, baremera umwuka ubakoreramo. Reka tuze gusoma n'ubundi mu Byakozwe n'Intumwa, igice cya mbere, umurongo wa 8. Haratubwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga z'umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose. Twongere dusome mu izina rya Yesu. Ibyakozwe n'Intumwa igice cya mbere umurongo wa 8. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose. Yesu yabivuze neza, aravuga ngo nubwo njye ntabwo mbasize nk'imfubyi, ntabwo mbasize mwenyine, kuko nzabohereza umufasha. Ngo nintagenda ntabwo umufasha azaza, ariko ningenda nibwo umufasha azaza. Uwo nguwo niwe uzabera umufasha, ababera umuyobozi, ababera umujyanama, ariwe mwuka wera. Umukristo wese akwiye kuyoborwa n'umwuka wera. Bene data, akwiye kuyoborwa n'umwuka wera kugira ngo akomere mu by'agakiza. Yesu nashimwe. Dukwiye kuyoborwa n'umwuka w'Imana, umwuka wera w'Imana. Ndagusabiye kugira ngo ugiye kuyoborwa n'umwuka wera w'Imana, kugira ngo wongere kumva ufite imfatiro zikomeye muri uru rugendo dufite. Yesu nashimwe. Inkingi ya 5, kuyoborwa n'umwuka w'Imana. Reka dusome igice cya nyuma dusanga mu Baroma, igice cyaho cya 8, turasoma umurongo wa 14 n'uwa 26. Hanyuma tuze gusenga dusoze. Abaroma igice cya 8 umurongo wa 14 n'uwa 26. 14 aravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Kuyoborwa n'umwuka w'Imana. 26 tuvuga ngo uko niko umwuka dufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe niwo udusabira aniha iminiho itavugwa, kandi irondora imitima izi ibyo umwuka atekereza, kuko umwuka asabira abera nk'uko Imana ishaka. Ni ukuri umwuka ujya usaba umwuka wera kugira ngo agusengere. Hari ibyo dusenga nabi, hari igihe dusaba nabi, ariko umwuka nk'umufasha, haleluya, akabitugerezayo, akabigira neza. Ndagusabira kugira ngo uyoborwe n'umwuka w'Imana. Ntuzayoborwe na kamere, ntuzayoborwe n'ishyari, ngo uyoborwe n'inzangano, uyoborwe n'iya mirimo yose ya kamere irarikira. Ahubwo nk'umukristo uzayoborwe n'umwuka w'Imana, kuko ngo abayoborwe n'umwuka nibo bana b'Imana. Ngo kandi no kuri 26, uko niko umwuka dufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe niwo udusabira aniha iminiho itavugwa. Umwuka niwo udusabira. Nk'umukristo ukwiye kuyoborwa n'umwuka w'Imana kugira ngo ugire gukomera, nk'inkingi yo gukomera muri uru rugendo. Bene data, ni inkingi 5 umukristo akwiye kubakiraho kandi agakomera. Reka mbere kuko bikora bisaba ko wegerana na Kristo. Fata Yesu nk'icyitegererezo, umukurikirane uko yabigenje, ibyo yakoze, nurangiza usenga Imana. Inkingi ya mbere twabonye ni ugusenga. Inkingi ya 2 ni ugusoma ijambo ry'Imana. Inkingi ya 3 ni ugukora umurimo w'Imana. Inkingi ya 4 ni ukubana n'ubwoko bw'Imana bwakijijwe by'ukuri. Inkingi ya 5 ni ukuyoborwa n'umwuka w'Imana. Ndagira ngo dusenga Imana kugira ngo iduhe kuyoborwa n'umwuka wayo, iduhe kuba inshuti z'umumaro, ubwoko bwayo bwakijijwe by'ukuri, kandi twigishe gusenga nk'uko bikwiriye. Dusabe umwuka wera kugira ngo akomeze kudusabira, ndetse kandi tugire ishyaka ryo gukora umurimo wayo. Ndagushimiye cyane wowe wihanganye ugakurikirana inyigisho yose. Reka dusengane mu izina rya Yesu. Mana Data, mu izina rya Yesu Kristo, ngushimiye kuri Imana ikomeye.
uri Imana wongeye kuduha ibihe byiza, wongeye kuduha inyigisho nziza, twongeye kurebera hamwe inkingi eshanu umukristo akwiye kubakiraho kandi agakomera muri uru rugendo. Ni ukuri reka uduhe gusenga, utwigishe gusenga kandi umwuka wera reka ujye udusabira. Hari ibyo dusenga nabi, hari ibyo tugoreka, hari ubwo twikunda cyane, ariko umwuka wera dushoboze gusenga, uduhe gusenga nk'uko ubishaka data mwiza. Kandi reka ijambo ryawe rikomeze kutunogera riganze muri twebwe, kuko niryo ritwemeza iby'ibyaha byacu, kandi niryo riduhesha kwizera gutuma dukora imirimo myiza ayo waduteguriye kera. Nuduhe kunogerwa n'ijambo ryawe Uwiteka, turakwinginze kugira ngo uduhe kubana n'ubwoko bwawe bwakijwe by'ukuri, uduhe kuyoborwa n'umwuka wawe, twe kuyoborwa na kamere, kuko twahisemo kubamba kamere ku musaraba, kuko twahisemo kugukurikira. Reka uduhe kuyoborwa n'umwuka wawe, twasobanukiwe ko abayobowe n'umwuka wawe nibo bana b'Imana. Buri wese nsabye umugisha, buri wese wakurikiye inyigisho, buri wese twabanye, musabiye kuyoborwa n'umwuka wawe, musabiye kongera kugerwaho n'umwuka wawe Kristo, kandi ku byifuzo afite namusengeye kugira ngo umuhe ko bikemuka, umuhe ko bikiri kumwigaragarize. Eliya yigeze asenga aravuga ngo Uwiteka, ngo uyu munsi bimenyekane. Reka buri wese uri kumva inyigisho, buri wese wumvishe isengesho numugirire neza, reka bimenyekane kuri Imana akagusenga, reka umukemure bimwe mu bibazo afite. Kandi Uwiteka Nyiringabo Imana, reka kuko uduhe kuyoborwa n'umwuka wawe, uduhe kuyoborwa n'izi nkingi uko ari eshanu, udukomerezemo kugira ngo tuzajye iwawe tuzasohoze amahoro. Data mwiza, ndakwinginze kugira ngo ukomeze kuduha imbaraga, ukomeze kutubashisha muri uru rugendo. Ibisitaza ni byinshi, ariko ngo dutware inkota ityaye isogota, ariryo jambo ry'Imana, ariryo jambo ry'Imana. Ndakwinginze kugira ngo buri wese numuhe kumva nugeye n'ijambo ryawe, kandi Nyiringabo Imana ukomeze kutwigaragaza amaso yawe. Twasaba byinshi ariko uri Imana izi ibidukwiriye, ngo tutarasenga ujye umenya ibyo dushaka, kuko uri Imana yumva ururimi rw'imitima yacu. Ntabwo ugombera ko turi benshi, nta na kimwe ugenderaho, ugendera ku mutima umenetse ushenjaguwe, ntabwo ujya usuzugura. Ganza utegeke mu mitima yacu, tubisabye ku Yesu Kristo umwami wacu, amen. Ndagushimiye cyane wowe twabanye ikiganiro, inyigisho ikaba irangiye. Uwiteka aguhe umugisha, kandi dukomeze gusenga, dukure mu gakiza, ndetse Uwiteka azaduha umugisha. Uwiteka abane namwe.